akamaro k'ubutumwa bw'ubugorozi n'ivugurura bwaje bukenewe rwose buwembura imitima yari yarabye bugakiza imibiri yamunzwe n'indwara. Akamaro k'ubutumwa bw'ubugorozi n'ivugurura bwaje bukenewe rwose ivugurura iyo rigeze mu mutima riga ibyaha byari byibasiye umuntu ubwo imibereho igahinduka misha hashingwa umushinga wo kunezeza abandi. Kadushimira Imana ko tugiye kubana namwe. Nitwa Nzungu Gadi, tugiye kuganira hamwe namwe ikigwa kitubwira ngo uburezi bwiza n'umugambi wabwo. Kadusenge. Turagushimiye Data wa twese ukiranuka uri mu ijuru, uburinzi bwawe bubanye natwe, dufite amahirwe yo kubaho uyu munsi turawubonye ku buzima bwacu, yaba n'abatwumva uzi ibikwiriye kuri buri wese, biduhere mu izina rya Yesu, amen. Iyo uganiriye n'abantu benshi cyane hari igihe bakubwira bati uyu yarezwe nabi, iyo bamubonyeho ubugome babona ari umutesi bati yarezwe nabi, babona ari umunebwe bati yarezwe nabi. Umuntu wese akwiriye kumenya neza ijambo uburezi. Uburezi iryo jambo bakoresha bita education. Mu bitabo byinshi bisobanura neza imiterere n'ijambo n'ubusobanuro bw'iryo jambo. Aravuga ngo se faire sortir l'enfant de l'ignorance, de le péché et de la paresse. Kurera umwana ni ukumusohora mu buswa, ukamusohora mu bunebwe no mu byaha. Uburyo bumusohoye umwo kugira ngo atazaba umunebwe, atazaba umunyabyaha, atazaba n'umuswa. Ibyo bintu uko ari bitatu niwo mugambi w'uburezi. Ni ugukura umwana mu buswa, ukamukura mu bunebwe, ukamukura no mu byaha. Ubukoze ikintu gikomeye cyane. Niyo mpamvu nyirukurera mbere yuko wubaka urugo ngo wicare upange ko ugiye gushaka umugabo cyangwa ugiye gushaka umugore, uba ukwiriye no gushaka icyo uzimarira, icyo uzamarira urugo rwawe n'icyo uzamarira abawe. Ibyo bintu uko ari ukabitekereza mu bwenge nta mukino, ukavuga uti hakurikije imyaka mfite ngeze mu rwego bita adult, nuje imyaka 20 cyangwa ndazamunitse ndaharenze, dore ko bitanemewe ko utekereza gushyingirwa iyo myaka itaragera. Birakwiriye ko wibaza ngo nzimarira iki, nzamarira iki abanjye, ukabitekerezaho cyane. Kuko ari ukurera rero Bibiliya irakwereka neza, ubanza kureba ibigwi bigenda biti. Muri Zaburi 128 hakwiriye havuga ko abana bakwiriye kuba nka Elayo ngo bazengurutse ameza. Ubwo mbese ni ukumenya kubana amahoro nawo muvukana n'igihe murya. Ibiryo bikunda guteranya abantu, yaba ibihugu, yaba imiryango, yaba abavandimwe, yaba abaturanyi. Abadateranyijwe n'ibiryo nta kindi kibateranya. Ibindi byose biza ari bya kabiri. Amafaranga n'imirima, cyubahiro n'amafaranga, ibyo byose biza ari bya kabiri. Icyambere kitanya abantu ni ibiryo. None hatubwira ijambo rikomeye ryitwa uburezi, ryo gusohora umuntu ngo nibura agira akamaro. Birakwiriye kupanga ukavuga uti ariko ubundi nzamara iki. Noneho aho abana bazengurutse ameza bameze nka Elayo. Elayo ni ikinyamavuta gikura buhoro, gishobora kwera hashize imyaka 10 aho bagihinze. Ni amavuta ashobora gufasha amara mato na manini, ni amavuta ashobora gukingira umwijima akanawoza, ni amavuta yoza igifu akanakivura, ni amavuta akorera ku mpyiko kandi akanakora no ku mutima. Ni meza kuko arinda imitsi gukomera, yarangiza imitsi gahora yoroshye. None abana bawe bameze nka Elayo, ni gica 128 Zaburi. Icyo ni kimwe. Ariko abana si ibyo gusa, ahubwo mu migani 23 impamvu ari ngomba kubizirikana
haranditse hagira hati muri Migani 23 harimo aya magambo ngiye gusoma kandi nibwira ko abenshi baba bayazi baba baranayazirikanye. Migani 23 umurongo wa 20 n'ubundi na gatatu haranditse ngo gura ukuri ntuguranure, gura ubwenge no kwigishwa n'ubuhanga, se w'umukiranutsi azishima cyane kandi ubyara umwana ufite ubwenge azamwishimira. So nanyo ko bishime kandi utere nyoko yakubyaye kuvuza impundu. Ni Migani 23 umurongo wa 23 kugeza 25. Ahangaha so nanyo ko bishime kandi utere nyoko yakubyaye kuvuza impundu. Kuriya ababyeyi bishimira ko abana bavuka, iyo babonye barishima. Umwana akabasigaje iyo avutse birashimisha, iyo akuze birashimisha, ariko iyo abaye umunyabwenge ubwira ko ababyeyi noneho bavuza impundu. Ugati ntabwo twaruhiye ubusa ari mu nda, turuhiye ubusa tumugaburira tumwambika, none abaye n'ikindi kintu kizima kiza ku isi. Birategurwa muri Migani 6 umubyeyi w'umugore yicaye iruhande rw'umwana waramubwira ati umbira so wakubyaye kandi ntugasuzugure nyoko ageze mu zabukuru. Aravuze ati byo ntabwo mbigaragaza aho nani handi mu Migani 23 ariko yavuga ngo kuko amategeko ari tabaza. Ni Migani 6 amategeko ni tabaza aramurikira yereka umuntu iyo wakuze umunsi y'amategeko kandi uyumvira ntabwo bikinani ku isi, nta nubwo bikivume, nta nubwo ntugira ubuzima bwo kwihanganirwa. Hari abantu umugani gato ngo ihangane kugira ubuzima bwo kwihanganirwa sishema, ahubwo umuntu akwiriye kugira ubuzima bwo kwishimirwa aho kugira ubuzima bwo kwihanganirwa. Muri icyo gitabo cy'Imigani 6 agitugiye kureba noneho uko bituyobora kugira ngo buri wese agerageze kumva neza ibisabwa. Kubera iki hatabayeho gusobanukirwa neza ibisabwa ngo tumenye neza ibyo dukwiriye gukora n'ibyo dukwiriye kureka, byatuma tumenya neza icyo tubuzwa n'icyo twemererwa, ari nabyo biranga ko umuntu atagira Imana. Iyo umuntu atazi gutandukanya ibyo yemererwa n'ibyo abuzwa, ubwo abatagira Imana. Umurongo wa 22 w'igice cya 6 nugenda bizakuyobora, nujya kuryama bizakurinda, kandi nukanguka bizakubwiriza. Ngaho amahirwe y'uburezi ni uko umuntu arerwa neza. Les leçons importantes à apprendre. Dore ibyigisho by'ingenzi bigomba kwigwa rero. Arakoresheje mu ijambo aravuga ngo l'influence prénatale. Abana bacu hari igihe bangirika bakiri mu nda, ko umuntu yari ameze bikamubwa nabi. Mu gitabo cyitwa Urugo rwa Kristo 246-247 les parents ne devraient pas oublier que leurs enfants rencontreront ces tentations et il faudrait qu'ils les préparent à la surmonter dès avant la naissance. Ababyeyi bakwiriye kumenya neza ntibakibagirwe ko umwana azahura n'ibishuko mu isi, ko bizasaba kumutegura cyane bakamutegura kuzatsinda ibyo bishuko akiri mu nda ataravuka. Kitegeka karyama kare, subiza neza, kagira isuku, tusesagure, ariko kabikora umwana akiri mu nda kugira ngo azashobore guhangana n'ibyo azahura nabyo, kuko mu isi ho azabaje mu bishuko. La petite enfance est une période très importante. Umwana mu butambabuga ni icyo kwitonderwa cyane. Maman, veuillez discipliner comme il faut vos enfants pendant les 3 premières années de leur vie. Mu gitabo cyitwa Intekerezo n'imico n'ubumuntu cya mbere 153 avuga ngo nyina w'abana, babyeyi b'abagore, mutoza abana banyu bakiri bato kugira ngo mu myaka 3 ibanza yo kubaho bazabe bafite icyerekezo cyo gutozwa kumvira, kugenda ku mategeko. Ne permettez pas qu'ils veillent satisfaire leurs désirs et leurs envies. Timukemere ko muri iyo myaka 3 ibanza umwana nezeza kwifuza kwe n'ibyo ararikira. Byaba ari kumurera nabi, umuteguye nabi, cyo gihe ngo icyaririye kimuhe ku isaha agishaki tuzamukira nakura. Sakugora kuko azageraho n'ubundi wivumbura umunyamahana w'umurwanyi, umugome bitewe nuko amwemera icyo ashaka mu gihe ashaka. Ntabwo mvuze ngo umwime icyo ashaka, ahubwo nuko kimwima mu gihe ashaka kugira ngo we kwenda musi y'amategeko ye. Pati, la mère doit être le cerveau de son enfant. Mubyeyi w'umugore agomba guhinduka ubwonko bw'umwana we. Ubwonko nibwo bupangira umubiri. Aha ndatambutse ntabwo ndatinda naho. Muri icyo gitabo cyitwa Intekerezo n'imico n'ubumuntu cya mbere 154 au cours de 6 ou 7 premières années de la vie d'un enfant,
il faut s'occuper de sa formation physique plus que de son intelligence. Mu myaka hagati y'itandatu n'irindwi ku mwana, ibyiza ku buzima bw'umwana, ibyiza no kwita ku mpagarike ye kuruta kwita ku bwenge bwe. À partir de ce moment, si la constitution physique est bonne, mu myaka itandatu n'irindwi niba umwana wawe aremetse neza, areba neza, asimbuka, abyibushye, afite imbaraga, ukaba aremetse neza, on doit s'occuper de nubona aremetse neza uzabyiteho byombi. Muri iyo myaka itandatu n'irindwi umubiri uzawutoze kwiruka, utoze guhinga, utoze kwikorera, utoze gukurura, utoze guterura, yarangiza impagarike imenye gukora. Ariko uzamutoze n'ubwenge, amenye indirimbo, amenye gusenga, amenye gusoma, amenye kuganira, amenye gusubiza, ibyo nabyo uzamutoza. L'enfance c'est jusqu'à l'âge de 6 ou 7 ans. Arega ubutambambuga ni hagati y'imyaka 6 kugeza kuri 7. Ibyo nabyo bigomba kwitabwaho. Mu gitabo cyitwa uburezi page 236. Pendant les 8 ou 10 premières années de leur vie, hagati y'imyaka 8 kugeza kuri 10 y'ubuzima bw'abana, la meilleure école est un chat, un jardin, la meilleure constitution institutrice est leur mère. Mu myaka hagati y'umunani kugeza ku 10, mwarimu mwiza ni umurima, ni akarima k'igikoni cyangwa se ubusitani, ndetse umwarimu mwigisha uruta abandi bose ni nyina wamubyaye. Niyo mpamvu bakubwira ngo akabura ntikaboneke ni nyina w'umuntu. Niwe mwarimu mwiza wa mbere, niwe mwarimu umwana yigishwa nawe ntahahamuke, ntakorere ku bwoba, ntatandame, yatsindwa akamenya ko ari kumwe n'urumugirira imbabazi. Icyo nacyo kirakenewe. Niyo mpamvu la meilleure manuelle la nature. Naho igitabo kigirwamo cyiza ku mwana muto wiga imyaka 8 kugeza ku 10, igitabo cyiza ni ibyaremwe. Ngibyo ibintu biba bikenewe. Kubera iki rero, même lorsque les enfants est assez âgés pour aller à l'école en classe, nubwo yaba amaze ya myaka yo kwemerera kujya mu ishuri, il faut attacher plus d'importance à sa santé car une connaissance rivresque. Mujye mwita ku buzima bw'abana banyu kuruta kwita ku bumenyi bw'ibitabo. Il doit être placé dans les meilleures conditions pour grandir à la fois physiquement et intellectuellement. Umwana wanyu mujye mureka kure, maze impagarike n'ubwenge byose bijyanirana. Ni bibi cyane kugira impagarike ndende, ibiro byinshi, umubyibuho w'ikirenga ariko atagira ubwenge. Nta nicyo bimaze kandi kugira ubwenge agenda asutira. Niyo mpamvu impagarike yitabweho n'ubwenge bwitabweho, kuko abantu bagoye isi none n'abafite imyaka ariko bafite n'ubugoryi. Ndetse n'ubona kuza ariko mutaje inama, mutafatanya, mutasangira icyerekezo. Ku ngingo rero turi bwiteho zo gukurikiranwa. Icyambere wamutoza ni iki? Obéissance, respect, révérence. Umwana wawe uzamutoze kukumvira, umutoze kuguha agaciro, kandi umutoze kukubaha. Icyo ni kimwe bikomeye. Ni igitabo cyitwa umuyobozi w'umwana page 82. L'obéissance à l'autorité parentale devrait être inculquée dès la petite enfance et cultivée durant toute la jeunesse. Kumvira ubutegetsi bw'ababyeyi abana niba bicengezwa mu bakiri bato kugeza ubwo bazabimenyezwa kugeza mu busore. Ku ngingo depuis leur tendre enfance, ils doivent apprendre à obéir à leurs parents. Uhereye mu buto bwabo cyane mu bucuke bakwiriye gutozwa kumvira ababyeyi babo, à respecter leurs paroles, bakajya baha agaciro amagambo ababyeyi bavuze, à respecter leur autorité, no kumvira ubutegetsi bwabo. Muri bivuze ngo umwana haguruka ntahaguruke, nzanira ngo nawe ngwino wizanire, cyangwa wamutuma agatuma undi, ujye wumva ku cyano ryaguye. Jya wumva neza ko umwana agomba kukumvira, amagambo akayaha agaciro, akanayatinya, akanayubaha, kuko nibitaba bityo ubwo azaba ku isi ari ikinani. Ku ngingo ya kabiri, umwana akwiriye gutozwa ni icyo bita maîtrise de soi. Iyi maîtrise de soi ni igitabo cyitwa n'ubundi yanama ku buyobozi bw'umwana, page 92. Une de précieuses leçons que la mère devra répéter encore et encore. Bimwe mu byigisho umubyeyi azasubiramo kenshi, akajya agenda bisubiramo et encore, kandi kenshi, et que ce n'est pas à l'enfant de décider et qu'il n'est pas le maître. Umwana wanyu mumenyereze ko atari gufata imyanzuro, kuko ntabwo ari we nyir'urugo.
ikiguhera si ufata imyanzuro y'ibiribwa, si ufata imyanzuro y'ibyambarwa, si ufata imyanzuro y'ibihahwa, si ufata imyanzuro y'aho yicara, si ufata imyanzuro y'ibyo ari bunywe, ahubwo bagomba kumenya neza ko nubwo wari ushaka kubimuha ariko ukabona bigize itegeko uzarisuzugura kugira ngo ejo utazibuka uri umuretwa we. C'est la volonté de la mère et c'est souhait qui doivent être accomplis. Ibyifuzo bya nyina w'umwana nibyo bikwiriye guhabwa agaciro. Nicyo gituma mwabagaho niba koko igitabo kivuze ngo nyina w'umwana ari we wumvirwa, ari we uzashyiraho itegeko koko umwana ye guteka nyina, uzabanza urebe ko na nyina nawe atari mubi, kuko nakuyoborera nabi bizamera nk'umushoferi wasinze iruhande rw'imodoka nshya. Uyu mwana azaba ameze nk'imodoka nshya, nawe uzaba umeze nk'umuhanda banyuraho mu mahame, ariko uyu mugore nayobora nabi nk'umusinzi, n'ubundi urugo rwanyu ruzahura n'ingorane. Niyo mpamvu rero umwana asaba la seconde fois ngo ne le donner rien lorsqu'il crie. Umwana wawe niyiriza ntukamuhe, même si votre cœur désire le faire, nubwo aririye icyo wifuzaga kumuha. Car s'obtiennent ce qu'ils veulent ne serait qu'une seule fois par leur prière et leur cri. Naramuka azabagiye arira yarangiza ukamuha, azibwira ko atabihabwa nawe, ahubwo abihabwa nuko yakoresha akabaraga ko kurira. Ubwo rero kizaba ari ishyano. Niyo mpamvu ari kumwisha kwitegeka. Impamvu la seconde fois la bataille sera priride. Nabona ariza akabihabwa, ubwa kabiri noneho azarirana ubukana bwinshi. Niyo mpamvu ugomba kumwigisha kwitegeka, yarangiza ibyo akamenya ko ibyo umuntu ashaka atayibonera igihe ashaka. Ni uko ku ngingo ya gatatu, principe de la santé, tuba tugomba kumenya neza amahame agenga amagara mazima. Abana bacu kubimenya, abakwiriye kumenya amahame agenga amagara mazima. Ni mu gitabo cyitwa inama ku babyeyi abigisha n'abanyeshuri, page 103 mu Gifaransa, de l'aube de raisonnement, l'intelligence se développera à l'étude de l'organisme humain. Umwana ukimara kubona ko kingutse ubwenge, uzatangire kumutoza kumenya imikorere y'ingingo z'umuntu. Sera inclus bizasaba iki? L'anatomie, la physiologie, la propreté, l'ordre, l'assiduité. Ati uyu mwana akimara gukinguka ubwenge, uzamwigisha imiterere y'umubiri n'imikorere yawo, n'isuku isesuye na gahunda n'umwete. Umwana akimara gukinguka ubwenge, uzamwigisha uti amagufa ni 226, umwereke uti hariho imitsi ijyana amaraso mu mubiri niyagarura mu mutima, umwereke uti burya igifu nicyo kinoza kigahereza amarama matoya. Mbese mujye muganira, umwigisha imikorere y'umuntu, umwigisha impamvu amaso ari inzira z'ubwenge, amatwi ni inzira z'ubwenge, ururimi ni inzira z'ubwenge, uruhu ni inzira z'ubwenge, amazuru ni inzira z'ubwenge. Umubwire impamvu akiri muto, tangira ubimutoze, azajya kwira kwa mwarimu maze agace. Imikorere y'umubiri nayo uzayimwigishe ko umuntu anywa akayihagarika, ariko yarya akituma. Yarangiza umwigisha isuku isesuye, umwigishe gahunda, unamwigishe n'umwete mu byiza. Ntabwo ari byiza kurera umwana akazakururuka, kujya kuzana ikaramu n'isaha, kujya kuzana ikayi n'iyirindi, kujya muri dushe n'igice cy'isaha, yarangiza kujya kwarura n'amasaha 2. Ibyo umwana akwiye kwigishwa umwete. Iyo ni ingingo ya gatatu. Ingingo ya kane niyo bise ngo être serviable et responsable. Abana banyu mujye mubatoza kuba abantu biyumvamo gukorera abandi kandi bakiyumvamo n'inshingano. Ni bibi guhora umuntu yibwira ko azakora ari uguhora acumurwa, ari uguhora baruhura. Mbese umwana akwiriye kumenya neza hakiri kare ko hariho ibyo dusabwa. Impamvu zirakurikira mu gitabo cyitwa Ministère de la Guérison, page ya 121-122, ndetse n'icyitwa kubana n'Imana buri munsi, page ya 223, haranditse hagira hati Jésus a confié à ses disciples une tâche que nul ne peut faire à leur place. Yesu yasigiye abigishwa be inshingano batazigera bakorerwa n'undi muntu. Procurer aux malades et aux pauvres ce dont ils ont besoin. Proclamer l'évangile à ceux qui se perdent. Voilà des obligations qui ne sauraient être abandonnées à des comités ou à des œuvres de bienfaisance. Kwita ku barwayi n'abakene no kugeza ubutumwa ku batarabumenya, ngo muri muntu atashyira mu mashyirahamwe cyangwa se ngo awushinga abagira neza. L'évangile éveille les sentiments de responsabilité personnelle.
ubutumwa bwiza buhamagarira umuntu wese kwiyumvamo inshingano ku giti cye. Exige des efforts individuels et responsables et sacrifice de soi-même. Bizagusaba umuhati ku giti cyawe no kwitanga ku giti cyawe. Ni ukuvuga ngo hari imirimo dukora ariko tukayikora umugambi nyamukuru ari ukugira ngo tumere kuko Imana ishaka. Icyo Imana ishaka nuko dukorera abandi. Iyo dukorera abandi tugomba guhera kubo turusha amaboko. Abo turusha imbaraga rero ni abarwayi n'abakene. Ariko ikindi gikenewe ni umunyabyaha ukeneye kuzahurwa, tugomba kubitozwa. Les disciples de Christ ont été rachetés pour servir. Abigishwa ba Yesu bacunguriwe gukorera abandi. Notre Seigneur enseigne que la véritable loi de la vie c'est le service. Yesu yerekana neza ko mu nyigisho ze yerekana ko umugambi munyamukuru wo kubaho ni ugukorera abandi. Le Christ lui-même était un ouvrier. Yesu nawe ubwe wenyine yakoreraga abandi. Niyo mpamvu abana bawe uzabatoze gukorera abandi bakiri bato, ahereza abandi inkweto, abamesera umuswara, abazingira imyenda, asase baryame hamwe, ayarure, ariko yarurira abandi atibanje. Ubwo nibwo buryo bwiza bwo kumwigisha ko agomba mbese waba washyira ibyo kujya ku meza, amasahani arahari, ujye ureba ko abanza abandi, mbese unabagenzure ubwo bavuga uti ngaho umwe n'abaruriye mwese kugira ngo urebe ko yibanza. Ku ngingo nifuza ko turangirizaho ni ya 5, nicyo bise ariko hariya nkiriho yaravuze ngo à l'école de la maison les enfants se familiariseront aux tâches quotidiennes. Ku ishuri ry'imuhira abana bazimenyereza inshingano za buri munsi. Même petit leur mère la confiera une activité simple. Nubwo kaba ari gato cyane akana ari gato uzagashinga wowe nka nyina we uzamushinga inshingano zoroheje à faire chaque jour kandi buri munsi mwana wawe akore. Iyo ni ingingo yayindi yo kuba umugaragu w'abandi. Kwera rero ariyo ngingo turi busorezeho. Haranditse agira ati la piété. Tugomba kugira umutima uboneye. Buriya umutima mubi, ishyari, igomwa, inzika, amasuzugurane, ubwibone, kwiyemera, ibyo bintu byose bibitse mu mutima. Iyo umuntu atabiranduye umwaka iri umwana akura abibagarira. Igihe kamufasha kubifumbira maze bikera bikaba bibi. Niyo mpamvu mu Migani 8 umurongo wa 13 burya kubaho Uwiteka ni ukwanga ibibi, ubwibone n'agasuzuguro ibyo nanga n'amagambo y'ubugoryi. Avec quel empressement les parents ne devraient pas préserver les enfants de mauvaises habitudes. Mbega imbaraga nyinshi cyane n'umuhati mwinshi ababyeyi bakwiriye gukoresha ngo nibura barinda abana babo akamenyero kabi. Père et mère, babyeyi b'abagabo n'abagore, réalisez-vous l'importance de la responsabilité qui repose sur vous. Ese mujya muha agaciro inshingano mufite? Uyu muhungu wawe n'uyu mukobwa wawe bazakura bakava iwawe, bazakura bakajya mu kazi, bazakura bakajya gukorera abandi, bazakura bakikorera imishinga yabo, bazakura bakarera ababo, bazakura bakaba b'igihugu. Ese mujya mwumva mufite uburemere bwo kumenya neza umuntu uzakuvaho ngo mbazabiki ku isi? Allez, vous autorisez vos enfants à fréquenter d'autres enfants que vous ne connaissez pas leur éducation. Abenshi mutuma abana banyu bacudikana aho mutazi uburere bahawe. Kirizoresi ne faites pas cela, occupez-vous plutôt de abana banyu mwikwemera ko bahinduka inshuti zabo mutazi. Reka twifuza uburezi bwiza, reka twifuza ingamba nziza, reka abasore bitegure kuzarera, reka ababyeyi bakosora aho babyishe, reka utaragira abakuru nawe ategure hakiri kare. Reka dutegure abana bataba umutwaro, tibabe ikibazo, tibabe ingorane, batabeshya, badasuzugura, batarabanebwe, batiba kandi batisuzugura, kandi batarabicanye n'abajura. Imana ibidushoboze mu izina rya Yesu. Amen. Akamaro k'ubutumwa bw'ubugorozi n'ivugurura bwaje bukenewe rwose, buwembura imitima yari yarahabye, bugakiza imibiri yamunzwe n'indwara. Akamaro k'ubutumwa bw'ubugorozi n'ivugurura bwaje bukenewe rwose, ivugurura iyo rigeze mu mitima riga ibyaha byari byibasiye umuntu, ubwo imibereho igahinduka misha, hashingwa umushinga wo kunezeza abandi.